Uyu ni wa mwanya mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana, umunsi wa Pasaka wo kwibuka urupfu rwa Yesu, gupfa no kuzuka. Tuhaye kaze abadukurikirana cyangwa se bazadukurikirana bose ku ijambo ry'Imana, kugira ngo dushobore kuzabafasha kubahumuriza, kubakomeza. Turi mu bihe bikomeye bigoye kandi nta kindi gishobora kuduhumuriza. Abantu iyo bari mu bibazo bagira igishobora kubahumuriza. Ibi bihe turimo nta kindi cyaduhumuriza ku ijambo ry'Imana. Tutarasoma ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenga Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo, turagushimiye ko uri Imana yacu, uri n'umucunguzi. Turagushimiye ko uri we mahoro yacu, turagushimiye ko uri ibyishimo n'umunezero. Dushimiye iki gitondo cyiza waduhaye cyo kwibuka kuzuka kwawe, gupfa no kuzuka, aho twongeye gusabana nawe tukitwa abana b'Imana. Tukongera tukibukwa kandi tugasubizwa agateka twari twaranyazwe kuva muri Edeni. Mu izina rya Yesu Kristo dusengera ijambo ry'Imana, dusengera n'imitima yose izashobora gukurikira ijambo ryawe. Ubafashe wahe kumva no gutahura, kandi dukomeze tukwibuke niko ijambo ry'Imana rivuga. Iravuga ngo kwibuka umukiranutsi ngo bigira umumaro. Kaze rero mu ijambo ry'Imana bari buze kumva, Mwuka Wera bafashe gusobanukirwa no gutahura. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze, amen. Reka dusome Abatesalonike ba mbere, urwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike ba mbere, ni igice cya 4 n'umurongo wa 14. Ahavuga ngo ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Dusubiremo gato: ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Dusoreze mu Bakorinto ba kabiri, urwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto ba kabiri, ni ibice 5 n'umurongo wa 5. Bakorinto ba kabiri ibice 5 n'umurongo wa 15, tafadhali. 15, ibice 5 n'umurongo wa 15. Kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho kubw'uwo wabapfiriye akanabazukira. Amen. Reka tuganire ijambo ry'Imana mu mwanya Imana yatanze kubera ibi bihe, ariko kandi dukomeje gukomeza imitima y'abantu kuri iki cyorezo kiriho gikuye abantu imitima, abakomeye, abanyabwenge, abatunzi, abize n'abatarize, bose bashobewe badafite igisubizo. Ariko hari aho dushakira igisubizo tukakibona ni mu ijambo ry'Imana. Abo bantu bose ababuze ababo turabahumurije. Ndetse mu gihugu cy'u Rwanda turimo kindi gihe gikomeye cyo kwibuka abavandimwe abakorewe jenoside, Abatutsi mu 1994, nabo dukomeje kubahumuriza. Kandi nta kindi cyabahumuriza uko ijambo ry'Imana, ibyiringiro bizima. Hanyuma turi mu gihe cyo kuganira ku bijyanye n'ibya Pasika. Yesu yabayeho, yarahanuwe, bahanura ko azavuka, imyaka icanamo, hanyuma ndetse baranahanura ko azapfa. Iby'urupfu rwa Yesu rwarahanuwe. Reka mbe nkuvuga gato itandukaniro gato rya Yesu tuvuga. Amateka ye atandukanye n'ay'abandi bana cyangwa se n'ay'abandi bantu. Afite amateka yiharije tutobona ku bandi bantu. Icyambere, Bibiliya iravuga ko Yesu yahanuwe imyaka myinshi gusumba abandi bana bazabahanurwa. Turabizi ko ari abandi bazabahanurwa ku bazavuka, ariko Yesu yarahanuwe ko azavuka imyaka, hariho abahanuye imyaka 700 kugira ngo azavuke. Icyo ni umwihariko, ni amateka y'umwihariko. Icya kabiri, bavuga imirimo azakora. Nta wundi mwana wari wavuka ngo bavuge ngo azakora iyi mirimo ukuye Yesu Kristo wenyine. Icya gatatu, bavuga uwo ari we.
baramuvuze bavuga uko azobari ko azabari umwami n'imbaraga ze barabivuze. Ayo ni amateka yiharije. Bavuga n'intego yo kuza kwe. Yesu ndi yaje nk'impanuka, Yesu ndi yaje bitazwi, baravuze bavuga nikimuzanye. Muri Mariko ibice 10:45 hari ahavuga ngo kuko ngo ataje gukorerwa ahubwo ngo yaje gukora kugira ngo atange ubugingo bwe kuba incungu ya benshi. Yesu usomye muri Yohana ibice 3:16 haravuga ngo nkuko yakunze abari mu isi ngo byatumye itanga umwana wayo. Yesu yaje abazi intego imuzanye. Bavuga n'ubutware bwe, uburyo azatwara amatwara ye. Yesu nta wundi abandi amatwara yabo dutegereza iyo bagiye ku ngoma, tugategereza uburyo bayobora, uburyo batwara. Ariko Yesu we amatwara ye bayavuze atarabaho. Ikindi gikomeye bavuze n'imbaraga ze azaba afite, n'ubuntu bwe n'imbabazi ze. Ni naco gituma yagize, tuza kubibona, yagize ibibazo n'abafarisayo n'abasadukayo, n'ukuntu ni imiterere yiwe, ubutware bwe n'imbaraga ze. Ntiyagaragazaga nk'umuntu w'umunyacubahiro ngo nyine ubone ko ari umuntu uri hejuru y'abantu, ahubwo yari umuntu uca bugufi kandi ari umutware. Ndetse ikindi bavuga n'imibabaro ye. Yesu bamuhanuriye, bamuhanura ndetse n'urupfu rwe, bahanuye urupfu rwa Yesu, bagera naho bavuga ko azapfa, bavuga n'uburyo azazuka, bavuga n'imbaraga azazukana, bavugana nabo bazabambanwa. Ni ukuvuga ngo Yesu amateka ye yabayeho mbere atarabaho. Ibye byavuzwe mbere nubwo byaje gusohora, ariko byavuzwe mbere we atarabaho. Hanyuma muri ibi turaza kuganira imibabaro 3 Yesu yahuye nayo. Ubundi abantu iyo batekereza iby'agakiza, gucungurwa, ko twacunguwe, turanabiririmba biranaryoha, yewe n'undi utaranakijijwe iyo yumva indirimbo zo by'urupfu rwa Yesu ziramuryohera. Ariko tukibaza ngo agakiza igituma kataremera muri twe, tutagaha agaciro, ntituzaho kavuye. Hari umuswahili wavuze ngo wokovu imemugharimu Yesu. Agakiza hari icyo Yesu yita, hari icyo yatanze, hari ibyamuremereye, hari ibyamugoye. Rimwe na rimwe iyo tubyumva twumva byoroheje, ariko ndavuga mu mibabaro 3 agakiza kavuye he? Ise twakaronse gute? Ise twakijijwe gute? Wokovu, kuokolewa. Ijambo ry'igiswahili rivuga ngo kuokolewa. Ubundi wokovu biva muri kuoko, harimo ijambo kuokolewa. Kuokolewa ni nk'umuntu uri muri kaga. Umuntu iyo ari mu kaga agakurwamo, hazavuga ati nimeokolewa kabisa, ahantu narindi sinari kuhava. Naco gituma birivuga ngo ntitwari dufite Imana rurema, ntitwari dufite amasezerano, tumeokolewa, twavuye mu rupfu. Nako Bibiliya ivuga ngo twavuye mu rupfu twinjira mu bugingo. Yaani twari dupfuye rwose pe, twari dupfuye, ntitwari dufite Imana, lakini tumeokolewa. Hari ahandi Imana yadukuye. Noneho nibyo twita iki? Nibyo twita agakiza. Agakiza, twarakijijwe, twakuwe ahantu tutari kwikura, twakuwe ahantu tutari gukurwa n'amafaranga, twakuwe ahantu tutari gukurwa n'amashure, twakuwe ahantu tutari gukurwa n'imiryango. Ariko kubw'urukundo rwa Yesu Kristo, kubw'urukundo rw'Imana, Imana irahadukura. Imibabaro rero 3 Yesu yahuye nayo. Ni ukuvuga ngo mugakiza ntibyari ibintu biryoshe, oya. Ni ukuvuga ngo agakiza kavuye mu bubabare bukomeye bwa Yesu Kristo. Mu bubabare bungahe? Mu buryo 3. Umubabaro wa mbere ni umubabaro w'umubiri. Yagize imibabaro y'umubiri, ndaza kuyivuga. Hanyuma agira imibabaro y'umutima, agira n'imibabaro yo mu mwuka. Kandi ibi nibyo bitubabaza mu mibereho ya minsi yose. Yesu yamenye ikize kitubabaza. Yesu yarazi ikitugoye. Yesu yarazi ibyo ababyeyi n'inshuti n'amafaranga bitodukiza, aba ari byo yinjiramo, niho agakiza kinjiriye. Ibyo narimvuze ni imibabaro y'umubiri. Iyi mibabaro y'umubiri ntawe utazigeraho, ari umutunzi, ari umunyabwenge, ari uwize, ari ukomeye, ntawe imibabaro y'umubiri itazigeraho. Icya kabiri, ntawe utazubabara umutima. Icya gatatu, ntawe utazubabara mu mwuka. Twese twarababaye mu myuka. Reka rero aba ari byo nza gusobanura mu ncamake. Imibabaro y'umubiri Yesu yababaye ni iyihe twita imibabaro yo mu mubiri. Kandi imibabaro yo mu mubiri ntizikora ku mutima kandi ntizikora ku mwuka. Cyo kimwe imibabaro y'umwuka ntaci itwaye umubiri kandi ntaci itwaye no mu mwuka.
bigenda bitandukana. Ijambo rya mbere imibabaro y'umubiri ni yihe? Ugiye gusoma muri Matayo ibice 26 n'umurongo wa 67 wasanga bavuga ngo baramukubise. Yesu yakubiswe hatagira uvuga ngo nimurekera. Yesu yakubiswe nta muntu numwe ugira kababaro. Yesu yakubiswe nta muntu ubaza ngo ese aho wiki. Iyi ni imibabaro y'umubiri. Yesu yarazi ko tuzababara umubiri. Ni naho havugwa, hari ahantu nasomye nsanga Yesu yabaye umuntu ipursa 99 apana ijana. Nakuye mwako nge wagakuyemo kamwe. Kubera iki? Yesu yakoze icyaha. Ni ukuvuga ngo yari umuntu ipursa 99 kamwe gusa. Mvuga ngo ngewe siko Bibiliya ivuga, ni ubivuze nuko Yesu atakoze icyaha. Naho twebwe abantu turi abantu 100% kuko twanakoze ibyaha, twaranacumuye. Nasomye muri Bibiliya sanga ijambo urupfu rigaruka inshuro 175. Urupfu ijambo urupfu rwa Yesu rivugwa inshuro 175. Murumva ko ari ijambo ritoroshe cyane. Yesu yarakubiswe. Iyo ni imibabaro y'umubiri. Icya kabiri, bamwambitse ikamba ry'amahwa mu mutwe. Ubisomye ni muri Matayo 27 n'umurongo wa 29. Bamaze kumukubita babonye bidahagije, bamwambika ikamba ry'amahwa. Ikamba ry'amahwa birumvikana na amahwa, kandi barimushiragamo tambuwe bamufitiye ndambabazi. Icya gatatu, bamukubita urubingo mu mutwe. Nasomye Igiswahili Matayo 27 n'umurongo wa 30. Igiswahili kiravuga ngo akampiga mwanzi. Ikibita ngo urubingo. Urubingo ni akantu koroheje, ariko Igiswahili kiravuga ngo akamupiga mwanzi. Mwanzi ni ikintu cy'umugano kiremereye, bakimukubita ntahuwe. Aho yari kwababara umubiri, yari atarababara umutima. Kandi Yesu yashakaga ngo ibibabaza umubiri tuzamenye ko yabinesheje, kandi tumenye ko iyo tubabara umubiri Yesu arabizi kuko nawe yarawubabaye. Igikurikira, Bibiliya iravuga ngo bamukubita imikoba. Imikoba cyari ikintu bakoreshaga gifite ibyuma, bakubita kikaza gikuramo inyama. Usomye Matayo 27 n'umurongo wa 26 basanga izo nkuru. Bamukubise uwo mukoba ariko upfunditse utuntu dusa n'utwuma, bakubita tukaza dukura inyama. Yesu yarazi ko neza abigishwa bazaza guhura n'iki kibazo cy'umubiri. Yarazi ko abigishwa bazababazwa, nabandi bazakurikira, nabandi bazira ubutumwa. Yemera kubabara umubiri kugira ngo azoshobore kubabarana natwe. Iyo tubabaye turengana, iyo dukubitwa turengana, ariko tuzira ibya Yesu arabizi, ubwo bubabara arabuzi. Kubera iki? Yabuciyemo. Icyanyuma, bamutoboye ibiganza n'ibirenge. Izaburi ya 22 n'umurongo wa 16 bwari ubuhanuzi, na Yohana ibice 20 n'umurongo wa 26. Ni ukuvuga ko tekereza nawe imisumari kuyigukubita mu kiganza, kandi babihuje. Ubwo bubabare uko wababazwa kose uzira Yesu, mu rupfu rwa Yesu harimo ibintu bimwe biduhesha imbaraga. Ni naco gitumusanga intumwa kuko izihanganiye gupfa. Nuko Yesu bubabare bwo gupfa bw'izo nkoni, uburyo bababaye, hariho nabishwe n'inyamaswa bakabaterera mu nyamaswa zikabica zikabatemagura. Hariho nabandi bagirirwaga imigambi yo gutabwa mu muriro, ariko ntibatinye ububabare bw'umubiri. Kubera iki? Yesu yarabitsinze, Yesu yabibayemo. Umubabaro wa mbere twari tuvuganye ni umubabaro w'iki? W'umubiri. Usomye Matayo nari mbavuze plutôt Yohana ibice 20 n'umurongo wa 25. Reka tureberere imibabaro yo mu mutima. Yesu yababaye gute mu mutima? Bibiliya iravuga ngo ishobora kubabarana natwe. Imana ariwe Yesu afite ubushobozi bwo kubabarana natwe ibishanye no mu mutima. Kubera iki? Nawe yarababaye, hari ibyamubabaje byo mu mutima. Usomye icyambere ni muri Matayo ibice 26 n'umurongo wa 31 na 65. Ahantu bavuga ngo abigishwa basize Yesu, abigishwa babanye na Yesu, abigishwa babonye ibitangaza bya Yesu, abigishwa babonye Yesu akora ibitangaza, ariko ageze mu kaga amaze gufatwa. Ikintu cyababaje Yesu mu mutima ni uburyo abigishwa bamusize. Mu mateka yibanye n'undi muntu, akaba inshuti, akaba umuvandimwe, mukagendana, ariko wagera igihe cyo mu kaga kagusiga. Ibiriya ndiriza bibabaza umubiri, bibabaza umutima.
icyo ni kimwe cyababaje Yesu mu mutima, kubona inshuti zimusiga. Ni nayo mpamvu Bibiliya itubwira ngo nubwo abantu bose batwanga, nubwo baduta, nubwo badusiga, nta mpamvu yo gucika intege. Kubera iki? Yesu umubabaro arawuzi wo mu mutima. Nubwo twahura n'indambara, abantu bose ugasigara ukisanga uri wenyine, ariko ukisanga uri wenyine kubw'ijambo ry'Imana. Yesu arabizi ako gahinda, uwo mubabaro, uryamye, ubyuka, ugenda, Yesu arawuzi. Humura rero, Yesu yababaye umutima, ashobora kubabarana natwe mu gihe tubabaye iby'umutima. Icya kabiri, abakuru b'Abayuda baramucuriye. Incuro nicyo kintu kibi kibaho mu isi. Umuntu yagucurira abagukora ku matama, abakubwira ati ngawe garero, ngawe bikore. Yesu yari afite imbaraga 100% zo kwigobotora, zo kwikura mu byari bimurimo, ariko ntiyabishatse. Kugira iki? Kubera iki? Kugira ngo ashobore kubabarana natwe. Abakuru b'Abayuda baramucurira. Usomye ibice Matayo bice 27 n'umurongo wa 41-43. Gucurirwa bibabaza umutima cyane, kandi babimubwiraga ari ku musaraba. Abayuda nibo bari abayobozi, bari abategetsi. Pemporte nubwo twocurirwa n'abakomeye, tugacurirwa n'abatunzi n'abakire, yewe barya abantu tubona ko bakomeye, ariko bakaducurira batuziza Yesu, ntabwo badufite. Kubera iki? Incuro zo gucurirwa iby'Imana bigira uburemere, bigira imbaraga, kandi Yesu arabituneshereza kuko nawe byamubayeho. Ubona umubabaro wa kabiri, ibintu byamubabaje umutima wa Yesu. Usomye kandi kuva 12 n'umurongo wa 11 n'umurongo wa 12, 21, 23, 27, naho usanga izo nkuru uburyo bacuriraga Yesu. Ikindi, abasirikare baramushinyagurira Yesu. Iki kintu cyaramubabaje umutima. Hari umugani baca ngo umushinyaguza asa n'umusuhuza. Umuntu uza kugushinyagurira uzugira ngo arasa n'umusuhuza. Wibuke igihe cya Yobu, inshuti ze biravuga ngo ni inshuti, ariko urebye amagambo baje kumubwira, ntibamubwiraga amagambo yo kurema umutima. Hariho abantu bamubwiraga ngo ibi biterwa n'ibyaha. Hari ahantu tugera kubw'ijambo ry'Imana, hari ahantu tugera kubwo gukorera Imana, abantu bakagira gute? Bakadushinyagurira, ugasanga abantu bacitse intege. Reka gucika intege byabaye kuri Yesu, sibisha. Hari aho umuntu agera akagira ngo nibyo abonye wenyine, ntabyo urabona wenyine, kubera ko Yesu nawe yarabibonye. Ibice Matayo 27 n'umurongo wa 29. Ikindi gikurikira biravuga ngo umwe mu bambuzi aramutuka. Mutekereze, Yesu utarigeze amenya icyaha, Yesu utarigeze akora icyaha, ariko yabambanywe n'iki? N'abajura, abambuzi, abagizi ba nabi, kugenda aho umugizi wa nabi amubwira ngo niba uri umwana w'Imana wakwikuye ku musaraba natwe ukadukuraho. Urumva icyo gitutsi n'ako gasuzuguro? Yesu bimubabaza umutima. Yesu yari umuntu, nicyo gituma yababaraga nawe. Ibyo yarabyumvaga, yari atarapfa, yari ataracikana. Ngo bimubabaza iki? Bimubabaza umutima. Aho ni muri Matayo 27 n'umurongo wa 29. Hanyuma ikindi, ngo bahita bamuzunguriza umutwe. Buriya iyo umuntu akuzunguriza umutwe bigaragaza kugusuzugura, kukubwira atari ko subundi ibyo wavuze. Ndetse baravuga, usomye Matayo 27:39 n'umurongo wa 40, baravuze batese ko wavuze kuri umwana w'Imana, wakwikuya ibyo wavugaga, abantu baragukurikiraga, amateka yawe muri gitangaza. Ikuraho, bamuzunguriza ngo umutwe. Iki nacyo cyababaje Yesu umutima. Ibi bigenda bidushikira bakristo, agakiza twaronse tugakomeze, agakiza twaronse. Hariya mu byahishura bavuga ngo shika sana urico nacyo, ngo ukomeze cyane icyo ufite. Kubera iki? Agakiza Yesu yaduhaye kavuye mu mibabaro ikomeye, iy'umubiri, iy'umutima. Reka mvuge rero n'imibabaro y'iki? Yo mu buryo bw'umwuka. Yesu ndi yababaye aho gusa, yababaranye natwe, azi imibabaro yo mu mutima, yo mu mwuka, kugira ngo nitugeraho tuzareme dukomere, kandi tumenye ko Yesu ashobora kugira gute? Kudutabara. Imibabaro yo mu mutima, iya mbere haravuga ngo yahindutse icyaha. Imana ari yose imutera umugongo. Ni ukuvuga ko
naco bituma tuvuga ngo amasengesho y'umunyabyaha ngo ni kizira imbere y'Imana. Imana ntiyanga abanyabyaha ariko yanga icyaha, kubera ko Yesu yari amaze kwikorera ibyaha, yari amaze guhinduka icyaha. Ubisomye muri Matayo 27 n'umurongo wa 46 haravuga ngo, avuga ijwi rirenga ati Eloi Eloi lama sabakitani, bisobanurwa ngo mana yanjye niki kikundekesheje. Yesu yageza hose atamureba, atamwitegereza ngo amutera umugongo. Bitewe niki? Bitewe nuko yahindutse icyaha. Naco bituma rero tuvuga ngo iki ni ibintu byababaje umutima we. Ibi byababaje umutima wande? Byababaje umutima wa Yesu. Yesu azi ububabare bwo mu mwuka. Yesu iyo tubabaye mu mwuka, iyo tugize ikibabaza umwuka, kuko ari igihe umuntu agwa mu cyaha, agakora icyaha, umutima we ukamurya, umwuka ukamurya. Yesu azi ubwo bubabare, naco bituma aza yihuta kugira gute? Kudutabara. Muri Zaburi 22 n'umurongo wa 1 haravuga ngo mana yanjye, bwari ubuhanuzi, haravuga ngo mana yanjye niki kikundekesheje, ukaba kure ntundebe, ntiwumve kuniha kwanje. Uyu mwanditsi aha yahanura aravuga ngo yabonye Yesu aha yaniha, Imana ntiyamwitaho, Imana ntiyamureba. Kubera iki? Kubera ko yari yahindutse iki? Yari yahindutse icyaha. Yesu yahindutse icyaha. Nibyo twari ko tuvuga bantu b'Imana ba Kristo, abahankurikira mwese, abo dusanga iyi nzira y'umusaraba, reka dukomeza agakiza twahawe. Haraho kavuye, si ikintu cyatoraguwe gusa ngo gitoragurwe, si ikintu cyavuye ahantu horoshe, ahubwo samani byavuye mu mibabaro itatu. Twavuze umubabaro w'umubiri, tuvuga umubabaro wo mu mutima, twari ko tuvuga umubabaro wo mu mwuka. Yesu yahindutse icyaha ku bwacu ngo kugira ngo duhinduke kugororoka, gukiranuka kw'Imana. Imana ishimwe ko nyuma y'urupfu rwa Yesu no kuzuka, twebwe twahindutse gukiranuka kw'Imana. Naco bituma Imana niho itegerezwa kuturebera. Hanyuma tugikomeje, reka mvuge kandi ku rupfu rwa Yesu nirwo rufatiro rw'agakiza kacu. Urupfu rwa Yesu nirwo rufatiro rw'agakiza kacu, niyo fondation, nibyo byiringiro. Paulo yaravuze ngo ubutumwa tuvuga ngo yaba Kristo atarapfuye ngo azuke, ngo ubutumwa tuvuga bari ubusa, bari buteye isoni, twarabo gupfa no kurimbuka. Ariko aravuga ngo Imana ishimwe ngo ko Kristo yazutse mu bapfuye. Ni ukuri Kristo yarazutse, Kristo ni muzima. Nubwo tuvuga ibi, ko turivuga intsinzi, ko turavuga kunesha. Hanyuma icyambere, urupfu rwa Yesu nirwo rufatiro rwo gucungurwa. Yesaya 53 n'umurongo wa 5, Abaheburayo 9:12 n'umurongo wa 10:25. Icya kabiri, yaducunguye imbaraga z'amategeko ndetse n'umuvumo wayo. Ni ukuvuga ngo abantu bari baboshwe n'amategeko, amategeko ari yarabananiye, kandi amategeko yari ari mu muvumo. Ariko Yesu yaducunguye mu mategeko, aducungura no mu mbaraga z'uwo muvumo. Usomye Abagalatiya 3 n'umurongo wa 13 uhasanga ayo makuru. Igikurikira, urupfu rwa Yesu nirwo rwatumye twongera kuba abishikire ku Mana, nirwo rwadusabanishije, nirwo rwatwegeranije n'Imana, nirwo rwatumye twitwa kandi abana b'Imana. Wibukwereye muri Edeni, umuntu amaze gucumura, niho Imana yashakishije uburyo, tumaze kunyagwa imbaraga n'agaciro, Imana ishakisha uburyo ishobora kudusubiza kandi ako gateka, dushobora kungwa n'Imana. Naho wibuke ko yabwiye uriya mugore, inzoka, yabwiye inzoka ngo uyu ngo azagukoma agatsinsino, nawe ngo nawe azaguhonda umutwe, nawe uzamukoma agatsinsino. Niho ubuhanuzi buhera mu itangiriro. Simbanibuka niba ari ibice 3 n'umurongo wa kangahe, havuga uburyo Yesu yatanze isezerano ryo kuducungura. Buriya isezerano rya kera ryerekana ni igicucu cy'isezerano risha, kandi icyo byagamizaga tikwari kuvuka gusa kwa Yesu. Yesu yavuka tapfe ngo azuke. Byukuri ubu buzima dufite n'aya mahoro n'ibyishimo n'izimbaraga tituba tugufite, ariko kidutera umunezero n'ibyishimo nuko Yesu yapfuye akagira gute? Akazuka. Narimvuze ngo yatunze kandi n'Imana. Urwandiko rwa Petero wa mbere igice cya mbere n'umurongo wa 18. Ikindi kigerekaho, urupfu rwa Yesu nirwo rwaduhesheje ubugingo buhoraho. Kugira ngo turonke ubugingo buhoraho nuko Yesu yapfuye.
twari twaratandukanijwe n'Imana, nta bugingo buhoraho twari dufite. Usomye ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 3:14 ukagera ku murongo wa 16. Igikurikira, urupfu rwa Yesu Kristo nirwo rwonyine rwadukuye mu ngeso mbi z'ibyaha. Nta kindi kintu na kimwe cyadukuye mu mbaraga z'ibyaha, mu ngeso mbi. Nta kindi kize kidukuramo. Ni ukwizera Yesu, tukamwizera nk'umwana w'Imana, tukizera ko yapfuye akazuka. Ibyo rero nibyo biduhesha. Pawulo yanditse ikintu gikomeye cyane, aravuga ngo tugendane urupfu rwa Kristo iteka. Urupfu rwa Kristo rutubamo, Kristo aba muri twebwe. Nico bituma iteka ryose tugenda tunesha, tukanesha ibyaha. Kubera iki? Kubera ko Yesu nawe yabinesheje. Petero wa mbere, rwandiko rwa Petero wa mbere ibice 18 n'umurongo wa 19. Ico cyari ikintu kimwe narimvuze hejuru y'urupfu rwa Yesu nirwo rufatiro rw'agakiza kacu. Ikindi, Yesu wenyine yemeye kudupfira urupfu yapfuye. Ni ukuvuga ko mu gupfa kwa Yesu harimo ubushake bwa Yesu. Si ikintu yasunitsweho, oya, yarabyishakiye. Usomye ijambo ry'Imana muri Yesaya ibice 53 n'umurongo wa 12, Abafilipi ibice 2 n'umurongo wa 6 kugeza ku murongo w'8, aravuga ngo yatanze ubugingo bwe kugeza apfuye. Niwe wabutanze. Bibiliya niko ivuga. Si ikintu yanyazwe ubugingo, oya, yatanze ubugingo bwe. Yesu niwe washatse kuducungura. Kubera iki? Urukundo. Icya kabiri, Yesu bwiwe yitangiye ubuhamya ko ari we wabishatse gupfa, niwe wabishatse. Yohana ibice 10 umurongo wa 17 kugeza ku murongo wa 18. Paulo nawe arabishimangira yuko Yesu yapfuye abishaka mu rwandiko rw'Abagalatiya igice cya mbere n'umurongo wa 4, Tito ibice 2 n'umurongo wa 14. Paulo nawe arabihamya neza ko Yesu mukuza yaza abishatse, yaje abishatse wenyine. Usomye ndetse mu byahishuriwe Yohana ibice 5 n'umurongo wa mbere ukageza ku murongo wa 3 ndibaza. Tuza kugera ku musozo. Kuzuka kwa Yesu niko kwa gaciro twabivuze. Hanyuma twari tuvuze kandi ikindi dushobora kuvuganaho ni kijanye no kuzuka kwa Yesu niko kwa gaciro kuruta ibindi bintu byose bivugwa muri Bibiliya. Ni ukuvuga ngo ibivugwa muri Bibiliya, kwizera, urukundo, amahoro, n'ibindi, ikintu cy'agaciro gifite agaciro ni urupfu rwa Yesu. Gupfa no kuzuka kwa Yesu niko kwagaragaje imbaraga zihebuje z'Imana. Nta handi abafarisayo n'abasadukayo n'isi yose igituma dutinya Yesu, twubaha Yesu. Abandi bantu bose barapfuye, abapfuye mbere ya Yesu ntibigeze bazuka. Ni ukuvuga ngo bazutse Yesu amaze kuzuka. Iki ni ikintu kigaragaza imbaraga z'ubumana. Kuzuka kwa Kristo niko kwagaragaje imbaraga z'ubumana. Urwandiko Paulo yandikiye Abanyefeso igice cya mbere umurongo wa 19 n'umurongo wa 20. Ikindi tuja ku musozo, nico kimenyetso gikomeye cyagaragaje ko Yesu ari umwana w'Imana. Mu bimenyetso byose Yesu yagiye akora, agakiza abarwayi, agahumura impumyi, akagaburira abantu, akagendera hejuru y'amazi, yakoze ibitangaza bitandukanye. Ariko ikintu cyahebuje ibindi byose cyagaragaje ko ari umwana w'Imana nuko yagize gute? Nuko Kristo yapfuye akazuka. Abaroma igice cya mbere n'umurongo wa 4. Ikindi gikurikira, kuzuka kwa Yesu mu rufatiro rwo gutsindanishirizwa kwacu. Ni ukuvuga ngo ihumure tugira, ubwoba bwashize, ikidutera ubwoba, ikiduhesha ibyiringiro, gutsindanishirizwa kwacu ni ukuvuga ngo kwavuye mu gupfa no kuzuka kwa Yesu Kristo. Ntitwari gutsinda, ntitwari kunesha. Amafaranga ndi yari kutuneshereza, ubwenge ni bwari kutuneshereza. Nta kintu cyari kudutsindanishiriza. Twarabo kugirirwa nabi, twarabo kubabazwa, ariko twatsindanishirizwe niki? N'urupfu rwa Yesu. Aho ni mu Baroma ibice 4 n'umurongo wa 25. Ikindi, kuzuka kwa Yesu Kristo ni urufatiro rw'ibyiringiro by'Abakristo. Ibyiringiro by'Abakristo, abana b'Imana, ibyiringiro tugira bishingiye mu rupfu rwa Yesu Kristo no kuzuka kwa Yesu Kristo, ariyo twitiki, ariyo twita Pasaka. Abakorinto ba mbere, urwandiko rw'Abakorinto ba mbere 15 umurongo wa 17 n'umurongo wa 20.
hanyuma turangiza kuzuka kwa Yesu Kristo bitwemeza neza yuko abapfuye bazazuka. Abatesalonike ba mbere ibice 4:14 ni naho twariko tuvuga ngo ubwo Kristo yazutse natwe dufite ibyiringiro byuko Kristo natwe tuzazuka. Shuti bavandimwe abadukurikira mu ijambo ry'Imana, reka duhumurizanye muri iri jambo. Yesu yarazutse, Yesu ni muzima, Yesu yanesheje urupfu. Nta kindi kintu gitera abantu ubwoba bwo gupfa, ariko iyo tugeze ku rupfu rwa Yesu tugira ibyishimo n'umunezero, kuko dufite icyo byatubyariye. Byatuzaniye agakiza, byatuzaniye amahoro, byatuzaniye gushira ubwoba, byaduhesheje ibyiringiro bizima, kandi ni nacyo kitumenyesha ko mu isi atari iwacu. Abadukurikirana muhumure, abamenye Imana bakizera Yesu n'umwami n'umukiza, twizere ko yamuzuye. Hariya mu Baheburayo haravuga ngo Yesu amaze gupfa ageze ikuzimu. Hariho ijambo nasomye hariya ngo yahindutse icyaha. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Yesu yavutse kabiri. Yavutse uko abantu bavuka, ariko nyuma yo gupfa ngo amaze kugera ikuzimu yapfuye ari umunyabyaha, ahambwa ari umunyabyaha. Ariko mu Baheburayo, niba atari mu Baheburayo simanibuka neza, ariko cyangwa muri Zaburi ya mbere hariho ijambo rivuga ngo leo hii nimekuzaa, ngo uyu munsi nongeye kukubyara. Yesu yongeye kuvuka ubwa kabiri ageze ikuzimu kugira ngo aronke imbaraga zimuzamura zimukurayo, kuko yahambwe ari umunyabyaha, ariko ngo aze kuzuka azuka ari umukiranutsi. Kubera iki? Imana yari imaze kumubyara, Imana imutiza imbaraga, nuko ngo abapfuye bose barazuka. Bibiliya iravuga ngo hari ibimenyetso, ibyo byose ntitwabivuga, ariko nyuma ya Yesu kuzuka abantu barabonetse, ba Abrahamu barabonetse n'abandi bapfuye mbere ya Yesu ngo baraboneka mu murwa wa Yerusalemu. Icyo nicyo kitwemeza ko natwe munsi w'impanda nivuga ngo abakiriho imibiri izahindurwa, ariko abapfuye bazazuka. Ijambo ry'Imana rikaduhumuriza rikatubwira ngo za mbaraga zazuye Yesu Kristo mu bapfuye nizo natwe zatuzura ku munsi w'imperuka. Imana ibafashe, Imana ibahumurize, Imana ibakomeze, dusubire tugire ibyiringiro bizima, duhore dutekereza kuri Yesu. Niko ijambo ry'Imana rivuga, duhore dutekereza kuri Yesu, dutekereza imbaraga, dutekereza urukundo, dutekereza imbaraga, dutekereza aho yadukuye, dutekereza nuko yatugize tukongera kwitwa abana b'Imana. Imana ibafashe, Imana ibaheze umugisha kumva ijambo ry'Imana no guhumurika no gukomera no kurema no kugira ibyiringiro bizima muri Kristo Yesu. Reka kandi nanone twongere dusenge, dufatanye gusenga Imana kugira ngo dusoze ijambo ryacu. Ariko ndabifuriza kandi mbasabira guhora mutekereza ku rupfu rwa Yesu, nico Yesu yaduhaye. Yatwunze n'Imana, duhinduka abana b'Imana, duhinduka abaragwa mu bwami bw'Imana. Nico gituma tugenda n'ibyishimo n'umunezero, tutagira ubwoba, tutanagira n'ugutinya. Nayo mpamvu tudatinya urupfu, kuko Yesu ngo yaruhinduye iki? Yaruhinduye irembo. Data, mu izina rya Yesu Kristo, turagushimiye kubw'iki gitondo ciza uduhaye ugatanga ijambo ryawe. Turagushimiye ko wabaye mu mibabaro ikomeye kugira ngo ubashe kubabarana natwe. Wababaye umubiri, wababaye umutima, wababaye umwuka kugira ngo uzabashe kubabarana natwe. Ndasengeye abadukurikirana bose mu izina rya Yesu Kristo wera uri mu ijuru. Mana yo kwizerwa, ureke bongere bagutekerezeho, bongere batekereze ku rupfu rwawe, batekereze imbaraga zakuzuye, batekereze urukundo, batekereze iyo twavuye, abatari bafite Imana rurema, abatari bafite amasezerano, ariko ngo twigijwe hafi n'amaraso ya Yesu Kristo. Humuriza imitima yari icitse intege. Bibiliya iravuga ngo ntitwaje gucirwaho iteka, ariko twaje kungwa n'Imana. Abadukurikirana bose abumva ijambo ry'Imana, ndasaba ngo umwuka wera ugira imbaraga, uzi gusobanura no gutahuza abantu, atahuza imitima y'aba bantu bose, maze bashore kumva no gusobanukirwa. Turushirizeho kukwegera, turushirizeho no kukwegera, turushirizeho no kugukiranukira, turushirizeho no kugutinya no kukubaha, kandi tugushimira imirimo wakoze. Mu izina rya Yesu Kristo waravuze muri nyuma y'ijambo ryawe. Mwami Yesu, ubinyuma ijambo ryawe rishobore guhindura benshi no gufasha benshi no kubaha ibyiringiro bizima byo muri Kristo Yesu. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen.